Ese byashoboka ko muza telefone ebyiri? Ese byashoboka ko mpa access undi muntu akajya yitabira phone? Ese byashoboka ko nakumviriza telefone y'undi muntu? Ese byashoboka ko namenya igihe telefone yanjye isigaje? Ibyo bibazo byose uri kwibaza rero, urakaza neza. Uyu munsi naguteguriye video ikwereka kode zose z'ingenzi wakoresha, ibyo bibazo byose wibaza bigasubizwa. Kode zikoreshwa ni nyinshi cyane, ariko njye naguteguriye nkeya zishoboka. Icyo usabwa rero niba ugeze hano bwa mbere ni uko wakora subscribe niba utari usanzwe ubana natwe, kugira ngo ujye ubona izindi video nziza tugenda tubategurira umunsi ku wundi. Urakoze cyane. Kode ya mbere rero ni *#06#. Iyi ni kode rero ishobora kukugirira akamaro cyane cyane kukwereka icyo bita IMEI cyangwa serial number. Izi ni kode rero za telefone bakwereka zishobora kukugirira akamaro cyane cyane mu gihe telefone yawe bayibye. Iyi kode rero irazikwereka, ariko icyitonderwa, iyi kode yemewe n'undi muntu ntabwo biba ari byiza cyane. Ni ngombwa ko wabimenya wowe ku giti cyawe. Kode ya kabiri rero ni kode yitwa *#21#. Iyi ni kode ishobora kugufasha kumenya umuntu aba yumviriza telefone yawe. Murabizi ko bijya bibaho ukavugira ibintu kuri telefone, nyamara hari undi muntu uri kukumviriza. Iyi kode rero ishobora kugufasha kumenya niba hari umuntu uri kubyumva. Iyo uyikanze ugahita ukora kuri yes, bahita bakwereka tuno tuntu. Iyo hose ari not forwarded, icyo gihe nta muntu uba ukumviriza, uba ufite amahirwe menshi. Ariko iyo akumviriza atanakwereka nimero ye. Reka nkwereke nk'urugero, telefone yanjye yenda barayinjiriye nkabikora, bagahita banyerekana nimero yabinkore yayinjiriye. Nk'aha ngaha urabona n'ubundi ndagenda mbikande *#21#, mpite nkanda yes. Icyo gihe barahita banyereka nimero yanyinjiriye. Dore ngiyi, n'ubundi barayinyeretse ya, dore ngiyo. Noneho mu kanya ngiye guhita nkwereka uburyo iyo usanzemo hari nimero yakwinjiriye ukuntu wayikuramo. Iyi kode ya gatatu rero ngiye kukwereka n'ubundi ni iyabikuramo, #002#. Iki gihe iyo ubikanze n'ubundi nimero zose zikumviriza zihita zivamo burundu. Kandi kode ya kane noneho yo urakanda *21* ushyiremo nimero #. Ya, iyi kode rero ishobora kugufasha kumviriza nimero y'undi muntu ibyo avuga. Nka gutya wanditsemo *21* ugashyiramo nimero y'uwo muntu, ugahita wemeza #. Umuntu wese wazajya uguhamagara nawe bazajya bamuhamagara. Si ibyo gusa kandi, kuko ibyo mwavugana n'abo bantu uwo muntu nawe yazajya abyumva. Noneho kode ngiye kukwereka ni ibikuramo byose, ##21#. Nubikora uzaba ubihagaritse burundu. Indi kode ikurikiraho ya gatanu ni *61* nimero #. Iyi kode rero iyo ubikoze gutya itanga access kuri iyi nimero washyizemo yo kuba uyu muntu yakwitabira telefone mu gihe we uri busy. Umuntu ashobora kuguhamagara wenda wowe uri busy, ariko uyu muntu wundi we ashobora guhita agufatira telefone. Ibi ngibi rero bishobora kukugirira akamaro cyane cyane nko mu gihe cy'akazi, uramutse ufite nk'akazi kenshi, kwa kundi wumva ngo abantu nyine ntabwo bajya bafata telefone, baba bafite aba bodyguard bafatira telefone no kuba byaragenze. Umuhamagara nimero ari iye, ariko ukumva ntabwo ari we uyitabye kubera ko aba atabonetse. Ubwo rero nawe rero ushobora kuyifashisha. Noneho mu gihe ushatse kubikuramo wakanda ##61#, izaba ibihagaritse burundu. Iyi kode yindi rero akaba ari nayo ya nyuma naguteguriye, ni *#*#7780#*#*. Iyi ni kode ishobora kugufasha kuba waforomata telefone yawe. Uramenye ntuyishyiremo udashaka guforomata telefone yawe, kuko iyo uyishyizemo ako kanya telefone itayiforomata. Ariko mu gihe uzaba ushaka kuyiforomata, wazayikoresha. So reka fata umwanya rero ngushimire wowe urebye iyi video, nkubwire ngo urakoze cyane. Umwanya nanakwibutsa yuko utarakoze subscribe wayikora, kuko tugenda tubagezaho video nyinshi. Ikindi kandi, hari icyo ushaka ko tukwigisha, watwandikira muri comment, twazagikora. Urakoze cyane.